ibyanjye nawe uyu munsi birarangira. Tuvugana umugore wawe bari kumutatamura. Ibyo uri kuvuga ni ukuri? Umugore wanjye uramubonye ahantu ari, urahazi neza. Urujya he manuka, urajya haguruka tugende vuba. Uba muzima, abandi twabuze abagabo, noneho niba ufite urashaka kumwisha kuko njye naromeye ko mbese ubundi uri kumugaya iki? Ni umukire pe, ndabyemera. Amazu arafite, amamodoka arafite, ndabyemera. Ariko si nkubeshye. Buriya uzi ko iyo tugiye mu cyumba tugiye gukora sex, nimbikubwira uragira ngo ni ubusazi. Uribuka ka gatipe kari inyuma yanjye turi ku ishuri, nyine niga mu ishuri, ko kari inyuma yanjye h'umwaka umwe. Niga mu wa gatandatu, we yiga mu wa gatanu. Ntabwo ukibuka twakundanaga? Kakandi kitwa Fizo. Ako ngako. Soni, ntakubeshye, uzi ko iyo ndimo muri sex n'umugabo wanjye, nako n'uwitwa mu mugabo wanjye, ko nabivuga, ibaze yuko mba ndi kubona ari Fizo turi kubikorana. Kadafata telefone afite ikihe kibazo? Ari mu bana bato. Aka kanya se tangiye kwikora bino aka kanya. Umuginga n'amafaranga yanjye namukodesheje inzu, ubu ari kureba akabona 100,000 natanze ku nzu se ari makeya. Ye? Akodesheje n'inzu se? Nabyo rero birimo. Baguze n'ibindi. Ngiye kumureba ndebe ko iranzu nta ndaya yazanyemo. Havisi. Ubundi agiye. Itonde. Oya. Akakanya se ugiye he? Kwera ku kanya. Oya. Ariko se wowe urajya kaza kubana kubera ko man angeze hano gusa nyine ubwo nyine gahunda ni gahunda. Wowe kanzimba mukanya ramamagaye nyine ndamwihorera, nimbona bikomeje nyine atakomeje kumamagara ndabamagara, nimbona kandaje gahunda ubwo ni nimugoroba cyatashye kandi umva ntabwo nakiri. Miss you baby. Baguze n'ibindi. Ngiye kumureba ndebe ko iriya nzu namukodesheje nta ndaya yazanyemo. ku mana yagasana. Ndagiye. Uwo ni umusonga gusa se ufite? Ariko mva kubwira. Ndakereka. Ndakoze. Nawe. Uwo ni umusonga gusa. Uwo ni umusonga gusa. Nazifatiye inyuka kuri ibi ni. Nanze n'abagana umugabo we. Alo? Mwiriwe neza. Ameze se. Urahura tuje urishimye muzi naho umugore wawe ari. Wiki? Soni.
njyewe ndabizi neza ko yagiye kureba umusore ngo babuze bakundana none urahunga urishimye suzi naho biva naho bigana Baby. Nishimye pe. Wanshimishije cyane. Ariko ndumva nyine kubanza kujya koga. Banjye koga nongere ngaruke sibyo? Maze. Ndumva ni gushaka. Nakunze ko cyo tukabisoreza arimo kagenderera. Jena nawe urabizi imbaraga bisaba. Oya nawe urabizi ko nakunda kongera kuvuga. Fata umwanya urabagiye koga ndabona amaze kuvuga. None se ntago ari bisanzwe ntago ariko dusanzwe tubigenda n'undi ntago bizi ariko nsanzwe mbigenda. Ariko biramvu. So rero njyewe urabizi ko tutanyumva. So nanjye urabizi ko ntabikunda reka mbanze njye koga kandi byumva nyine kwanza kujya koga. Okay. Ariko byanze bikora. Thank you, Sheri. Urabizi kumukunda ariko iyo haje umukesi yuko ufite urugo nkashaka kuba naruse never mind sinabitekereza kubera ko ibaze ku myaka yanjye ngana gutya ibyo nkora byose mba nyuma ndagufasha nkuko nawe ufasha kure mu buzima bwo mu isi ariko inkuru yajya ku musozi avuga ko musenye urugo kugira ngo utsindure umugore w'abandi umva yaba ari wibuka n'uriya mugabo aragukunda ese uzi uko byarangirira ntabwo ibyo byitayeho njyewe ariko wikumva wiharanira amarangamutima yawe umva ku mpande zombi urumva yature ku rugo rugatera imbere yego ese wongeye kumwemerera ku bana ufite urafasha umuntu nawe urabizi ko nabikubwiye ko ntabwo nabanye nawe kumukunda nyine ihangane nzaguha ibyo uzashaka wenda igihe nikigera nzagenda ariko many times turi kumwe ese basi ufite undi muntu mukundana iki kibazo wazakimbaza utaha Sheri uzi ko ubaye wemeye yuko twabana wenda ego kubyumva gutinya umugabo wanjye ufite amafaranga ushobora kuvuga ngo yakoreza nk'abantu wenda bakakwica ariko Sheri wemeye njyewe nabukora mu Rwanda ukajya mu gihugu wumva wifuza kuba wabona use bebe ngo mbwira igihugu wumva twajya mu Edeni ya hepfo buryo n'amafaranga ufite ari munsi y'umugabo ufite ni ikihe gihugu wajyamo umugabo watabasha kugera ega nyine ndabyemera umugabo wanjye ni umu businessman ufite amafaranga afite ibiki ariko nawe ntabwo ari uko ibihugu byose abizi ese bebe watse tukabireka kuko nakwemereye ko nzagufasha buri kimwe uzanyegeraho nawe kumfasha muri zino gahunda ibyo kubana ni ingenzi nese nicyo uzabonera mu kubana wahuriye mu kuba turi kumwe kuri kano kanya banza wumva ikibazo mfite njyewe ikintu mba ntashaka
simba nshaka kubura iruhande rwanjye, nshaka kubona iruhande nkabyibuka nkakubona. Mbese kuzi ko nta kazi ngira, imibereho yose y'ukwezi iba ibigizwe n'uruhare nawe. Nimba ubizi ko ari neza gutyo mba nicara hano buri gihe nta kindi kintu nkora. Many times iyo nshatse urambura. Ariko ibi bintu twirirwamo gutya uri gutinya n'undi gutya umugabo wanjye ejo cyangwa ejo bundi dushobora kubona tuguye kuko bebe usika ngo bamagaye ugasanga uri kurya kuri telefone uvugana n'abandi bantu usika umutima wanjye ujyana mu bitotsi kandi njye ntabwo wamagara kenshi n'umutote. Ese wumva ko ibyo bizakemuka ko twabanye? Byakemuka ni ibiko bitangiye nahagaragura. Nakubeshya tuvugana umugore wawe umva bari kumutatamura. Biri kuvuga ni ukuri? Umugore wanjye uramubonye ahantu ari urahazi neza? Niba ugiye ngo ndakubeshya mbwira ngo rero kenshi yaho nyine bari njyewe ndahazi neza. Ndaje nkwereza ntabwo uzi ko warashatse. Sawa nta kibazo uraza kumbwira. ako bebe siko buriya iyo nguhamagaye ngasanga fone kwivugiraho umutima urandya nkabura amahoro. Sibyo wumva ko bizakemuka ko twabanye? Yego byakemuka. Wenda simbizi, wenda birashoboka sinzi, ariko icy'ingenzi ni uko twabyigiza mbere kandi iyo topic reka tuyiveho. Sibyo topic reka tuyiveho. Ntabwo ndi muri mood yacu wanyumva. Reka nkubaze, waba ufite undi muntu mukundana? Kuko iyo nkubwiye ibintu nk'ibyo ngibyo urabisimbuka, kuki buri gihe ubikata wayo? Ufite undi muntu ukunda se bose? Bebe reke iyo nkuru nzagutangariza ubutaha. Sibyo iyi mood turimo ntabwo ari ibyo ngibyo by'inkuru. Mood turimo Yego. cyangwa nizandaya zawe mwa muri kuvugana ijoro ryose amanywa yose niba kwamagana gusa bibi uruhamo simbizi. mwe mibi cyari kubona ibyo kumanga Simbizi. Wasanga nashimye nabaje kureba ishuri. kureba ishimwe Biso wamurebye uramubona? Genda tuvugure ndebo mu mwari Ntawe ije. ende basubambira ngo Mwanzi. kumbi mada kuri uru ruzingo ni rwo dutesha ibyanjye nawe uyu munsi birarangira. Untege amatwi unyumve neza, ibyanjye nawe birarangira. Kwanza hago muze muri salo, ngwino muri salo cyane ntabwo washareka mubwira wowe wumva mubwira reka ndakwita wowe uranyumva neza kandi ndakwera. we Nazifu haguruka uve hano nawe, haguruka haguruka uze muri salo. Urambona uyu munsi ariko ntabwo uri kumva wa mugore byo mugore ntabwo ubyumva cyangwa musanga ngo nkwereke. Haguruka uze muri salo vuba vuba hano sogera vuba nta solo. Ndakwereka
tugende muri salo. Urujya he manuka urajya he